Itangazo ryihutirwa muri REB. Turasaba abarimu basabye permittation kugira ngo bajye mu kandi karere cyangwa bakaba baraguranye n'abandi yuko bakohereza ibi bikurikira kuri email tugiye kubereka. No kuvuga ngo ushobora kuba uri umwarimu ariko ukaba warasabye permittation waraguranye n'undi muntu, ntabwo ibyo bihagije gusa kuko ubu ushobora kugira ibibazo bikarangira uku kwezi utaguhembwe. Nkuko bakomeje kubivuga yuko uku kwezi cyangwa nkuko dusanzwe tubizi imishahara y'abarimu cyangwa n'indi mishahara igenda ikorwa kuri 15 z'ukwezi. No kuvuga ngo rero bamenyesheje yuko umwarimu ufite aho yimuriwe yandikira meya urwandiko vuga yuko yaba yarimuwe ku icyo kigo kugira ngo bamuprase ku kigo yagiyeho azabashe guhembwa. Uzaba atarabyohereza kugeza ku itariki 15 no rugero nk'akarere ka Ngororero kavuze yuko nta mushahara mwarimu azabona. Birasaba rero niba uri mwarimu yuko ufata ibyo byangombwa ukabijyana muri services za HR kugira ngo babashe kuba bagushyira kuri placement y'uku kwezi kugira ngo uzabashe guhembwa. Ntabwo rero kuba watse invitation cyangwa permittation ibyo biba bihagije gusa, ugomba no gufata documents zawe ukazijyana muri service za HR kugira ngo uzabashe guhembwa cyangwa ubashe kuba placed ku icyo kigo wahaweho permittation cyangwa invitation. Nayo mpamvu rero mwarimu uzi ko waba yarahawe invitation na permittation asabwe kujyana ibyo byangombwa ku karere muri service za HR kugira ngo abashe kuba yabona umushahara bitarenze ejo kuri 15 z'ukwezi kwa karindwi. Bityo rero no kuvuga ngo umwarimu wese uzi ko asaba invitation cyangwa permittation, ibyo ni ibyangombwa abasaba, ntago ari kuba wenda yarabaye approved by REB ngo bibe bihagije kuko ushobora no guhura n'umwaku bikarangira ubuze n'umwanya bitewe nuko nta hantu bari kukubona muri system. Bityo rero ni nayo mpamvu twagira ngo tuvuge ku bijyanye n'ibibazo abarimo bari kugenda bagira kugira ngo REB niba hari icyo ibikoraho ikibikoraho. Abarimo bamaze kuvuga ari benshi yuko abatse internal permutation na eternal transfer yuko bagiye bahura n'ibibazo nyuma yuko external mutation cyangwa external permutation zitangiye bagiye babura request zabo nkuko bagiye babisaba. Bavuze yuko bagiye basaba bakasanga barahawe transfer cyangwa permutation ariko nyuma yuko system yivungatanyije bikaba byaragiye bigenda bakaba barabuze aho bagiye boherezwa. Ubu ngubu bari mu kirere baranahangayitse, bafite ikibazo yuko bashobora kuba nakazi bafite, niyo mpamvu basaba REB yuko hari icyo yakemura. Ni benshi bimaze kubaho, niyo mpamvu rero twagira ngo dusabe REB kugira ngo igire ikibikoraho kuko abarimo bahangayikishijwe n'icyo kibazo cyuko bahawe permittation cyangwa invitation ndetse ziri internal none muri system bikaba byaragiye byaragurutse. Nayo mpamvu rero REB tuyisaba yuko hari icyo yabikoraho kuko nta cyizere gihari yuko bari gusaba extano yuko nabo bashobora kuzagira icyo babona. Ni ikibazo gihangayikishije abarimu muri rusange. Ni nayo mpamvu dusaba yuko umwarimu wese ufite icyo kibazo akomeza gukurikira iyi channel ya Shami One TV kugira ngo akomeze abone amakuru ndetse n'igisubizo nibamara kugitanga byose muzabisanga ahangaha kuri Shami One TV, na handi ushobora gusanga amakuru yizewe uretse kuri Shami One TV. Ubwo rero twagira ngo dusabe abantu bari gusaba permutation na invitation babanze bacekinge neza yuko ibyo bigo byaho bagiye hari imyanya ndetse babisabe bakurikije amabwiriza yasabwe kugira ngo bataza gusaba nabi bakazabura imyanya. Niyo mpamvu rero bisaba yuko usaba neza atari ugusaba uhubutse cyangwa mu kimwe ngo uvuge ngo runaka twa permise byarangiye, n'ibyo byangombwa ugomba kugenda ubitanga. Niyo mpamvu rero aya makuru nyabahaye kugira ngo byose mubimenyere igihe, kandi ikindi REB yagenda itangaza twagenda tukibagezaho ndetse murasabwa gukurikira no gukora subscribe kugira ngo ubone amakuru yose agezweho. Byose n'ahandi wabisanga uretse kuri Shami One TV. Komeza udukurikire kandi ujoininge Shami One TV kugira ngo amakuru yose uyabone hano.